Nawe nzimukuri yakamwana mbanze ngina ma muvandi mwene wacu urumva pumbafu nyangaragata ntabwo uzigera ubu nijuru toka pare nago ndikiremba nkawe bana ndarya abane nabanyine niwumva byo nabimenye navugaga uzapfa imburagi today is today wewe tuzumuri igiti uri igiti se bazakubaza mumba wowe niba utademara that is your self problem that is, it is not mine urahanga ngo urashaka umugore Je suis un peu plus grand. Ho kugira ngo mbimbwa no nabimva. Wahamukana kubimbwa wabimva? Eh. Ubwo bubwa rero ugiye gusiga kuri hisi na kazi ka. Kazi kwa. Uzabana wabyayi hanze buzi hanze ba. Uzibwa yakabuto uri hanze kunubunga. Noneho ngiyewe ngandikireba kuko ngende umwana mwiza ndu mukristo nitonze. Ndu mukristo. Eh none, umwana w'Imana. Arango ngo gusanga n'abapadiri n'abapasteri byarabananiye uri umwana w'Imana. None se ngiyewe ko nabisho. Biteretse byera aho ngaho uri rwubeshye. Byeri rihe hari. Byeri bahehe. Ejo bini twasangiye byera hari. Ariko umva ngo ubwire musaza. Uri rwubeshye ngo narakijijwe ngo ari gusenga. Ibyo mwa muhora mu kugaho na kugeza. Cyakora icyo nashima gusa. Wavuye ku mbuta buto ya turwasa. Siganwa ka Norris. Siganwa Norris. Umva. Cyakora Imana yagukwe ku mbuta buto yarakoze rwose. Ubwo arumbera. Eh. Urubwa rurambera. Oya. Icyambere nzovuye duhuye. Ni yagiye kunshaka. Ajya kunshakira. Ndavuze. Ni yagiye kunshaka ajya kunshakira. Ahantu ashize nk'umwaka nta nakandagira ntanahaba none uyu nawe ngo none si sinyiruka ryawe mwamweraga muri mukubita umwice none se none si ngenyiruka no wenda amahirwe ufite no kuyegera ubwabyo ziranzoga zo muri mukubita umwice zadunda ubwonko wambabari waraziretse usigaye nko kanorisi vrema Imana ishimwe wenzoga wavuye hoza yazicinse n'izihe Nani narazinywa kanyanga nanywa kanyangi wacu mu nkambi nawo umumanura jipo iyo bitaga yewe muntu Nani narazinywe ariko kuva nagera Kigali shanwa petit mitsi yewe muntu ni mitsingi nywa niyo tuje ari tubiri twa petit mitsingi iyo na duari nywa mobimba mitsingi ni Haba muri filme haba mu biganiro haba mu muziki abahehe mu bahanzi muri rusange mbabwira nti mbagira inama ariko bavuta bugiye kudutama indirimbo nge oya wewe ni uzi kuririmba nge ntago mbizi uzi kuririmba uzamuzana nge nzamubwira uko nazabigenza bwo ni iyo ni ya kabiri ya gatatu noneho ubundi nkatuza nkashaka umugore mwiza ashaka Yose. Yale bamaze muhuriyo. Ah no kuvuga ngo uyu nguyu we ntayafite. Nge ndashaka umubi we uzashaka umwiza. Nge ndavuze umugore mwiza.
Umugore mwiza. Sa nabi. Bike gusa. Uzamujyana mu buryo ngo stage. Oya ntakoze ndi ngimbi cyangwa ngana n'uyu. Nzabukora nshaje yewe. Barakariri mucaga gutura. Sikoy yo muri yo mu Tonstrem mu Strasbourg. Yeke. Kariri mucaka kubasukira ngo tukidore. Muhanzi. Hehe sinakubwiye innovation. Nibyo nakubwira gerega. Okay go. Katuvu muhanzi yaka. Mbaya zilipanwa. Kwa milima juu na sisi tukapanua, kwa majani chini atitanka zikangoroma, na gurunedi zikaripuka ni vita vikali. Karimbo kawajiri utonisiri fosu, mabirungu, kati, tukwaji. Kuna karimbo nuhi sikoi. Hey, no, ne sais. Tu connais pas Fugango. Tu connais pas Bravo Five Fan Makenga. Tu connais pas Tu connais pas Nari major ariko promotion yejo bundi promotion yejo bundi waye subona sergeant major promotion yejo bundi ko hona tuzuza kuri sergeant major nge ndi sergeant major gute nge I'm lieutenant colonel litre colonel brigade commander ya wa brigade commander ya he he ya commander brigade eh which battalion battalion dikubira undi brigade commander kaza na battalion. Non, c'est brigade. Au commande, pas commanding. Nous sommes civils. Yo brigade ni shut up civilian nyenye shut up ari kurutowe ari kurutunga urangura mu gutwe yewe ningize ngo kora buranahamagara mesco cyaje bakagukaranga barahamagara ari commande bagukaranga wowe arapize hamagara izo ngegera civilian cha kandi wowe ndakwiyamye wakunje ingume buriye yewe uranyinisha wowe ahubye ngo ngire bakubureke wowe. Ya wapingegera akokosiye kano katuranye n'ikigo cy'agisirikare gahora katube yakamwana bakozi kozi tubwiza sasa umusivire nk'uyu buri burangiye batuye n'ikigo cy'agisirikare yugamye ku kigo cy'agisirikare none kumva turimo karabifataga kwita mugongo gafita gatwe gafata buriya mahere gufite amahere gufite nuko turi abasivire nyine turi kuri social wowe nande se bumva ariko wowe wowe tugeze mu force tugeze mu muri commandement wowe wowe nanubwo hagarara imbere yanjye wowe wowe wajya no mu mascot yanjye ukajya unantekera wowe wowe ukamanagura n'inkweto wowe arewe nge nkabakuku wawe wowe ntanubwo na umva ujya kwivugishwa ngo uri muremure wowe uri na mana we ahubwo wowe nakwitendeka wowe urabizi nakwiziringaho nyinzoka sabura wowe naguze zagusanga n'abapadiri n'abapasteri byarabananiye uri umwana w'Imana none se ngiye yo kora bishobora biteretse byera aho ngaho urirwe beshe byeri bihe hari byeri bahe
Ejo bindi twasangiye byeraho. Ari kumva ngo bwire musaza. Uri kubeshya ngo narakijijwe ngo ari gusenga. Ibyo ibyo mwa muhora mukaga wowe na kugeza. Cyakora icyo nashima gusa. Wavuye ku mbuta buta yaturwasa. Siganywa kanorese. Siganywa norese. Umva umva. Cyakora Imana yagukwe ku mbuta buta yarakoze rwose. Urugarumbera. Eh. Urugarurambera. Oya. Icyambere nzovuye duhuye. Ni cyakawe. Ni yagiye kunshaka. Ajya kunshakira ndavuze. Ni yagiye kunshaka ajya kunshakira ahantu ashize nk'umwaka nta nakandagira. Ntanahaba. None uyu nawe ngo nurize. None sisi nyiruka. Amwe amweraga muri mukubita umwice. Eh. None se nurize nge nyiruka. No wenda amahirwe ufite no kuyegera ubwabyo. Ziranzoga ziranzoga zo muri mukubita mwice zadunda ubwonko warambabari waraziretse sigaye nko kanorise kari vraiment imana ishimwe wenzo gavu ihoza izicinse nizihe nayo narazinywa kanyanga nanywa gakanyangi wacu mu nkambi nawo umumanura jipo iyo bitaga yewe muntu sinaye narazinywe ariko kuva nagera ikigali shanwa petit mitsi yewe muntu ni mitsingi nywa Niyo tuje ari tubiri twa petit mitsingi. Iyo na duari nwa mobimba mitsingi ni. Zira za dundu bwongo none ngo ni nge uzinga. Kuva nagera kwa mabuja si. Kuva kye. Kwa nge nageze nano ebara mfite ha mukarya inzoga. Nakunda inzoga byatari. Ngeze kwa mabuja nsanga mabuja ku fara yifite asurwa n'abantu bagiye batandukanye ebana nsanga icyo kunywa kirahari rwose. Ifusa ngo wafite ha mukarya inzoga. Nari mfite ya mukarya inzoga, nari mfite busamba bw'inzoga. Ntabwo yigeze akiri ha mukarya inzoga ngo mfunga gakareka. Nge nyigera hano nasanze mu isi ya showbiz n'ubundi kuva kera banywaga hashize imyaka 22 ariko hari umuntu twakanyombya nigeze kujya njyana muri Kanzayire yewe tugakubita ikintu bita urwago buretse mbanze nibuke bayitaga gifota rwarugo rwa ruremereye rufashe icupa rimwe tukava Kanzayire tukaza hano kwa mukecuru hano sejemu tukamwitwa ntuza jidanano twetaga jidanano icupa rimwe bashyiraga mu icupa rya whisky icupa rimwe muri abagabo batatu mugadandabira na paka asubuye kuva saa munani z'amanywa usoma ugotomera asuhita upfira aho ngaho mwabaga mwariye ariko urgiki n'inyiwacu hariya za rucuro hariya buri abantu bitwa abandandi mbere yo kugwa kanyanga ya yitwa imbandura arabanza kubaza wariye waba utariye ibintu abanza kugira icyo kurya ubugari ibantu gasombe hafi aho harimo barya n'imbe babita mbukuli none mbukuru ni zambe bazakizungu ino bita mbwa zakizungu mwana hano ziraribwa cyane avuga cyane ziri yose yabwiye ngo mbukuru ni bwa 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 kizungu ukanwa kanya wa busa n'umwe akamara mu ntego tubwiye z'umwaka no gwarimo harimo intego yo gushaka umugore nyagahe wo ufite iyi intego muri uyu mwaka weki ufite intego yewe we ufite intego eshatu ya mbere kurwanya ikintu kitwa ikiyobyabwenge aho kiva kikagera iya kabiri nureba banywa amasigara abantu banywa amayoga hirya no hino abantu banywa sije bimogi abantu ba iyo ni intego ya mbere yanjye iya kabiri mbo ngomba gukora ikintu bita babyitanga iki innovation haba muri filme haba mu biganiro haba mu muziki haba hehe mu bahanzi muri rusange mbabwira nti mbagira inama ariko wavuta bugiye kudutama indirimbo ye oya we ni uzi kuririmba njye ntabwo mbizi uzi kuririmba uzamuzana njye nzamubwira ukuntu azabigenza ubwo ni iyo ni ya kabiri ya gatatu noneho ubundi nkatuza nkashaka umugore mwiza ashaka
byose byose ngo ntayafite nge ndashaka kumubi wowe uzashaka kumwiza nge ndavuze umugore mwiza umugore mwiza sa nabi uzakugera mu Je suis un peu plus de temps. Kwa milima juu na sisi tukapanua kwa majani chini atitanka zikangoroma na gurunedi zikaripuka ni vita vikali karimbo kawajiri utensiri fosu mubirungu kati tukwaji kuna karimbo nuhi sikoi Hey, no, nesi. Chapeau, bravo, five, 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 Je suis major. Ariko promotion y'ejo bundi. Promotion y'ejo bundi. Wai subona Serge major. Promotion y'ejo bundi. Ko urantuza kuri Serge major nge ndi Serge major gute. Ninge I'm lieutenant colonel litre colonel. Brigade commander. Ya wa. Brigade commander. Ya he he. Ya commander brigade. Eh which battalion? Eh? Battalion. Dikubira undi brigade commander kaza na battalion. Non, c'est brigade. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu
nyagashevre nyagahe ndamwubahani respecte tuba tugira gusa ngo tubaryohereze no nyagahe ni show iryohe twebwe ni show bizi nako ari bya bindi every day we will be there yeah ngo ari bya bindi bya bavava na wa mugore wundi twebwe bana ni show bizi twetuganira gake gake yageraho ngo bigashuha bigongera bikagabara ukazamuka za poto se per sabino na seperi pona bino kandi turabakunda turubi mbote mbote mingi mukore abana bose kutoka Giembe camp abari Michigan, Texas, Arizona, Kentucky n'ahandi hose hagiye hatandukanye state zose ziri United States abana b'iwacu kutoka Giembe camp coup de chapeau mama bore nyirabukara barambwiye ngo hageze United States ndi kwibuka kanyanga yawe kuko abasazi kanyanga Umumere shaya yagira kanyangira byose we. Kamana mwarabonanye. Kamana yigeze gukubita umumere shaho ariko muza kanyanga ashinzwe umutekano. Mama Bora, uzambwirire kamana ngo nanje ndaje. Ubu ni yadukubisa tuziza kanyanga yacu. Nabo basangira. Ashinzwe security. Je ne sais pas si tu es un chapeau. Je ne sais pas si tu es un chapeau. Je vino bandeko. Bavandimwe turabashimiye cyane. Subscribe, comment and sharing. Yeah, cool. Thanks. Yes, mnakoza cyane njye ngumwe ndashimiye ukoze subscribe abandi mu bantu mucuwa kujya mubona kuri no platform umunsi ku munsi buri munsi eban. Umunsi ku munsi kabisa. Genda kwa T Bless uyari nyagahe ndetse na yakamwana.